Bakunzi ba Rugigana Kiyonga official, nongeye kubasuhuza kandi mbaha ikaze kuri uyu muyoboro ukugezaho ibyiza byinshi. Nkaba ngusaba kudutera inkunga, gukora subscribe, like, share na comment kugira ngo ibyo tukugezaho bijye bikugeraho utagombye kujya kubishakisha, kandi ni n'inkunga waba uduteye. Uyu munsi rero ngiye kubagezaho umwandiko ugira uti: nkunda ababyeyi banjye. Mwana wese ufite ababyeyi bombi cyangwa se umubyeyi umwe, birumvikana ko hari n'abatabafite, mu isi niko bimeze, ariko bana bafite ababyeyi, mukunde ababyeyi banyu. Nkunda ababyeyi banjye. Nkunda ababyeyi banjye kuko ari bo bambyaye. Ababyeyi banjye barankunda kandi bakandera neza. Bangaburira neza igihe cyose nshonje. Iyo nkeneye umwambaro barawungurira. Data na mama barababara cyane iyo ndwaye, maze bakihutira kunjyana kwa muganga. Ntibatuza kumbwiriza gukora neza no kumbuza gukora nabi. Nibo bambwiye kujya mu ishuri kwiga ubwenge n'imico myiza. Nanjye ndabakunda cyane. Nzagerageza kubumvira mu byo bantegeka no mu byo bambwiriza byose, kandi sinzibagirwa no kwiga neza kugira ngo nzakure nzi ubwenge, maze nzabone uko nitura ababyeyi banjye ibyiza bangiriye. Bana rero, namwe bakunzi ba Rugigana Kiyonga official, iyi ni impanuro nziza, ni imvugo nziza dukwiriye gutoza abana bacu. Turakomeza kandi n'uyu mwandiko ugira uti: inka. Inka zifite akamaro cyane. Mu Rwanda inka ziruta ayandi matungo. Amata yazo bayakuramo amavuta, kandi amata bakayanywa. Irapfa bakayirya, ariko aho hari kera, ubu ngubu bibanza gupimwa na muganga. Muri iki gihe ngira ngo nta muntu ukirya itungo ryipfushije. Uruhu bararucuruza rukavamo ibikoresho byinshi bitandukanye. Kuri ubu ruvamo inkweto, imikandara, ibikapu, ariko kera iyo batarucuruzaga rwavagamo imyambaro, amahembe yabikaga ibintu nk'inzuzi, amafaranga n'ibindi bintu abantu babaga bashaka ko bibikwa neza kandi bitangirika. Ikinono bagikuragaho inyama bakagita. Umurizo uvaho igikoba cy'ubuhoro. Umurizo wavagaho igikoba bashyiraga ku kirindi cy'umuhoro wa kinyarwanda.
ese hari umuntu wabaza umuhoro wa kinyarwanda atari umupanga? Umuhoro wa kinyarwanda umeze nka gatanu, ugakoreshwa no mu mitako. Ubusenzi bwo ku murizo babuzingishaga ibitare. Ibitare se hari umuntu uzi ibyo ari byo? Ibitare ni imitako ababyeyi bambaraga ku maguru. Kuri ubu ngubu abamama babyita ngo ni guruneti mu ndimi z'amahanga. Ubwo umwana utabizi akaba azi guruneti, nibyo bitare bya kera. Ibikoba byavaga ku ruhu, barabitekaga bakabirya. Inka kandi zigira amabara menshi, harimo umukara, ibihogo, ubugondo, isine, igaju, umusengo, urwirungu, inyombya n'andi mabara menshi. Inshuti bakunzi ba Rugigana Kiyonga Official, mukomeze kugira amahoro, Imana igikomeza ibishimire.